Ubundi cyari ikibazo cy'igihe. Mbere yaho ikipe ya APR niyo yabanje kujya ku mbuga nkoranyambaga zayo, abazikoresha bifuriza amahirwe ndetse banafelicita abakinnyi babo bahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda, Amavubi. Njye nabanje kugira ngo baribeshye. Nanjye naravuze nise ntibanduranyije bakaba bibeshye. Kuko akenshi tuba dutegereje ko bihera muri FERWAFA bikabona kumanuka. Amaklabu. Ubundi biriya twari tubimenyereye ku ma ekipa akina hanze y'u Rwanda. Ariko APR nabo ni abasirimu, njye nabikunze ku mukinnyi wamaze kwakira ubutumwa. Ntabwo bisanzwe byemewe. Njye Mu ma ekipe yo hanze. Nyarugenge ntiyabyoroshye. No mu Rwanda bagira bati: "Mwe muretse tuzabanze tubanonse, noneho mwebwe muzaza namwe." kubashimira. Naho ubundi ayo hanze niho rwose twabonaga bifuriza abakinnyi babo, ababonye call-up ya mbere bakabafelicita. Ariko APR yabikoze mbere y'uko muri FERWAFA basohora urutonde rw'abakinnyi. Gusa ntabwo byatinze, kuko ndabyibuka namaze kubishyira kuri social zanjye, shyira telefone hasi, mba ndakase, ngarutse nsanga hashize nk'iminota yindi nka 30 cyangwa 20, urutonde FERWAFA nayo irushyize ahagaragara. Stephen Constantine yahise arushyira ahagaragara, yahoze mvuga nti cyangwa APR Hajemo agapressure. kuko ari umwe di kwa mukeba, mu gihe rero abazamu ni batatu. Ah, Abazamu. Nigeze kuvuga ati iyi Rayon Sport nta mukinnyi uzahamagarwa mu Mavubi. Umuntu amascreenshot muri groupe ahantu bari kuntuka, Oya. uyu mutipe wigize. Kandi icyo gihe hahamagawemo umwe na Umwe Djihad Kabange. rukumbi. Tagiye Kabange ahamagara. None Kabange yavuyemo. Ajya nagiye mu Ari rugamba. kwizera. Ajya mu ndumu. Ya, nibyo rero. Kubyumva, ariko niko bimeze. Ni abazamu batatu barimo Kwizera Olivier w'ikipe ya Rayon Sport, Hakizimana Adolphe w'ikipe ya APR ndetse na Niyongira Patience w'ikipe ya Polisi. Abadefanseri barimo Umutsinzi Ange Jimmy w'ikipe ya Zira, akaza Nigena Clement w'ikipe ya APR, Kavita Fanuel Mabaya wa Birmingham Legion, hakaza Nshimimana Yunus wa APR, Byiringiro Jean Gilbert Kagege wa APR, Emmanuel Manishimwe Mangwende wa AEL Limassol ndetse na Niyomugabo Claude w'ikipe ya APR FC. Hagati mu kibuga hamagaye Emelani Noah Mufritz w'ikipe ya Groningen mu gihugu cy'Ubuholandi, Kwizera Georgia wa Rhode Island, Kali Johan Marvin w'ikipe ya Berzona ndetse na Mugisha Bonel Kazemiro w'ikipe ya Al Masry mu Misiri, Bizimana Djihad kapiteni ukinira ikipe ya Constantine ndetse na Guret Samuel Marie w'ikipe ya La Louvière ndetse na Ruboneka Jean Bosco w'ikipe ya APR, nibagiwe Muhire Kevin w'ikipe ya Jamus. Abataka bahamagaye abakinnyi batandatu barimo Nshuti Innocent w'ikipe ya Al Wafak, hakaza Uwineza Rene w'ikipe ya Kiyovu Sport, Biramahire Bedi Christophe w'ikipe ya Asaba, Michael Joyce Reid w'ikipe ya Carvan ndetse na Uyaremye Fidali w'ikipe ya Kiyovu Sport na Mbonyumwami Taiba w'ikipe ya Marine. Abakinnyi 24 niyo mutoza Stephen Constantine agiye gukoresha muri match ebyiri, yaba iyo bazakina n'ikipe y'igihugu ya Komore tariki 6 z'ukwa gatandatu, niyo bazakina na Tanzania tariki 9 z'ukwa gatandatu. Imikino izabera i Marrakesh mu gihugu cya Morocco. Marrakesh ndetse na Agadir. Ariko murabyibuka ko batumenyesha ibijyanye n'iyi mikino ibiri bazakina mu gihugu cya Maroc, batubwiye ko bagomba no gutegurirayo ekipe izajya muri qualification z'imikino olympique, mu gushaka itike yo kujya mu mikino ya nyuma olympique, ari nayo mpamvu mwumvamo amazina ya bamwe mu bakinnyi bakiri bato, nka ba Fidali, ni umwe mu bakinnyi bakiri bato Ibitego cumi na bahamagawe kimwe ba muri Rene. shampiyona. Yego. Yego. Ubundi inkuru mu guhamagarwa kw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, navuga ko harimo Taiba kera kabaye wahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ngo iyo U23 wisojeho Yego. ntabwo ikigiye muri Maroc. Byavuyemo. Gahunda yayo yarasubitswe. Niyo mpamvu ubona nyine yasubitswe. Urabyumva, gahunda yabo bagomba, urumva ubundi yari amakipe abiri. Iyi senior yagomba kujya i Marrakesh, abandi bakajya Agadir. Abandi bakajya, no, senior agomba kujya Agadir, noneho bariya Abato petit bakajya Marrakesh. Marrakesh. Hanyuma rero gahunda y'abakiri bato U23 yo yarasubitswe, ntabwo yakunze ko iba ko bajyana, Kubera ntabwo iki? ikigiye. Kubera Urumva? iki? Muri FERWAFA bambwiye ko bo, sinzi impamvu, nta mpamvu bampaye. Cyangwa ni gutya? Birashoboka cyane ko ari gutya, kuko twagombaga no kujyana. Utanga ubushobozi. Niyo mpamvu babimbwiye. Ababaha ubushobozi. Barambwira bati rero gahunda Minisiteri yababwiye ko nta budget. yahindutse. Ushobora kuba barya bagasanga wenda biranahenze, kuko Maroc ni igihugu gihenze cyane. Mm. Mwe murakizi, mwagiye mujyayo cyangwa munahazi nyine. Urabizi ko hari Uburyo bw'ingendo, kongeraho. Hari CHAN igeze kuberayo. Ebana, abanyamakuru ngo byageze ku mukino wa nyuma benshi bitaye. Oya, oya. Uwasoreje ni Abagejeje ku mukino wa nyuma ni abari kuri mail, abandi gake gake. Bagenda. Gake. Ni Pati wagezeyo wenyine. Hari umuvandimwe Abandi bari hari batashye. umuvandimwe yari yatubwiye ati: "Kazi muzagakore neza, muzabitware neza." Yamaye. Abavandimwe mwakoranaga mu mujyi. Umunsi bukeye gato, kuko ebana yari ponctuel mu bintu bye, bageze nikanda bane, reka Usanga ari mu ntabwo kazi. ari.